Mwuka yambishuriye yuko uku kwezi turimo ari ukwezi Imana ikinguye amarembo kugira ngo dusabe. Hari igihe kiza kiba ugasaba ugakubita bikanga, ariko ejo bundi kuwa kangahe hagati yo kuwa kabiri no kuwa gatatu numvishe ko umwuka ambwira ngo iki ni igihe nkinguye urugi ngo umuntu wese asabe. Ikintu gusa gihari c'ikibazo abantu bafite ubute, ariko niba turi kumwe mu buryo bw'umwuka abazaberekwa abazabagira gute. Imana yatanze mbese agahe ko gusaba. Imana yatanze uburenganzira bwo gusaba. Uramenye rero utarangara mu gihe cyo gusaba ukazaja gusaba bitagishobotse. Iki ni igihe Imana iri kutubwira ngo dusabe kandi tuzahabwa. Abantu bari mu gusa akabesha ikinyoma ngo agiye hanze. Mwomenya aho muamuje. Abahungu uyu munsi ari mu kwicara kamavuga ngo sinkira umuhungu, mbaye umukobwa uhereye umunsi wa none akama yambara ijipo akaba umukobwa, umuhungu w'imyaka 20 ukamusanga ngo papa ngo bamutwikiye igitarama. Ariko izo dosiye zose mu izina rya Yesu mutwike, kuratwika nyoko nasoba nguzoje hanze. Ese wohira mu ndege ko isiga muri mukubona ukuntu zigwa mu mazi no muki, ngo mama ngo sinzi yo yagiye ngo baramutemaguye ngo arasha. Yesu mwiza we. Yesu ko batogenda hanze ntibobaho ba. Sani mitwaro yawe uri muhari. Haleluya. Sani mitwaro yawe uri muhari. Kama baraka na fua ya mbingu kuidhibidisha wakotoa pone vipofu wapate ubatizo. Dufite inyota y'ubuzute, Mana tugendere, Mana tugendere, Mana dufite inyota y'ubuzute, Mana dufite inyota y'ubuzute, tutembele Bwana, tutembele Bwana, tuna kiu ya uamsho Bwana, tuna kiu ya uamsho dufite nyota y'ubuzute, dufite nyota y'ubuzute, Mana. Haleluya. Take oso tugende Mana dufite inyota y'ubuzute, tutembele Bwana, tutembele Bwana, tuna kiu ya uamsho Bwana, tuna kiu ya uamsho
Reka twongere Imana amashyi menshi. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Atukuzwe milele. Ndatekereza kuko kwezi ni igihe cyo gukorana umwete. Uko bimeze kose, abantu bose aho basengera, abantu bose aho bari, turi mu kwezi kumwete. Yego, turi mu kwezi kumwete kuko nibyo bidukwiriye. Turashima Imana ko yongeye kuturemera amateraniro meza. Inzu y'Imana nziza. Nta muntu wo kwama yiruka murebe ukuntu twagize ibyishimo ngo tubona arirutse ngo tubonye ari yahuye. Nta wo kwiyahura muri aya materaniro, ahubwo abantu bose wo kwamazana amaside bari bazanye bakayashira. Amateraniro ni meza ariko mumeze neza. Muganditse neza, mumeze neza, muteye ubwoba. Haleluya. Inzu y'Imana ni nziza. Ariko inzu y'Imana ni nziza. Ariko abantu badakunda inzu y'Imana, data mu izina rya Yesu, ubaha inyota y'inzu yawe. Yego. Kuko natangarijwe n'ubundi buzima. Umuntu azagenda muri shuguri zitandukanye, hari ukuntu abantu bazamavuga ngo mu mwuka turi kumwe. Nti wowe uri muri marato cyangwa uri muri Gakinjiro cyangwa uri mu isoko Nyarugenge waterura umufuka cyangwa wabari faranga ngo uvuga ngo turi mu mwuka kimwe n'abaraha. Tibiba. Ketse umwuka w'abantu uratandukanye, ariko aho umuntu yiriwe niho asa naho. Nibyo. Kubera ko turi mu nzu y'Imana, dutaramiye mu nzu y'Imana. Imana iwuzuza ibyishimo n'imbaraga. Atukuzwe milele. Turashima itorero rya Karuvari. Mwatugira icyizere muradutumira. Karuvari ni inshuti zacu. Hari ukuntu Abanyarwanda bazavuga ngo kumwana. Natwe twabaye inshuti. Zararangiye. Muzaza mubona Betami hano kenshi ntimukazajya mwibaza ngo se byagenze gute. Nitubabonera iwacu kuri Betami ntabwo twovuga ngo se byagenze gute. Hari isezerano twavuze ko tugomba gukundana. Udakundaga wese n'uwa Satani, ariko ukunda n'uw'Imana. Abashumba Imana ibaha umugisha cyane, turabubashe umwanya wanyu. Mwene data yabivuze neza, yavuze ngo mwari mufite uburenganzira bwo kuhita amabanda, ariko mwabonye yuko Imana iducisha mico kuvuga, kandi hari abantu benshi hano buzuye amagambo, buzuye iby'Imana iri kubaganiriza, ariko Imana yabonye yuko ari twe. Mutwumve rero kugira ngo tubane. Haleluya. Imana ibaha umugisha cyane, kaze yanyu twayihaye agaciro gakomeye. Turabakiriye cyane. Reka tubane mu ijambo ry'Imana. Uwambanjirije ndetse n'abambanjirije ndahari bakomeje kuganira amagambo meza y'Imana. Nkunda amagambo yo kumvira Imana. Ihumugisha mwene data. Ubuzima bwumvira Imana nibwo buzima bwo kubaho. Iyo umvira Imana egare kubaho. Iyo utumvira Imana urapfa. Hari ukuntu abantu bavuga ngo wenda ngo ntiwapfuye, ariko ushobora gupfa uhagaze. Kuko kumvira Imana niyo kode y'umukristo. Imana igumugisha. Maze iminsi ndimo amagambo yo gusaba, yo gusenga. Wenda badukurikirana hirya no hino bagenda bayakurikira kenshi, aho ngiye kubwiriza ndayabwiriza. Niyo magambo ndimo kuvuga. Rero ibintu bita kurimo biza bigora, ariko kubera ko ari cyo kindimo, niyo mpamvu ndi kumva nshaka kukivuga cyane. Haleluya. Amen. Ubuzima bwo gusaba, ariko turaza kuvuga gusaba neza no gusaba nabi, kuko hari igihe abantu basaba tibahabwa cyangwa bagasaba bagahabwa. Turaza kubigeraho byose, umwuka nadufasha, kuko ari uzutanga imbaraga kabasha gushoboza abantu kuvuga uko umwuka ashaka adushoboze kugira ngo aya magambo aze kumvikana. Natekereje ijambo ryo gusaba. Buriyo usabye umuntu nuko aba afite ibyo akurusha, siko? Iyo usabye umuntu ukamubwira ngo wampaye iki kintu, nuko ntacu bufite. Umuntu wose aba afite ikindi aba yagize irari. Usaba icyo udafite kandi ugasaba umuntu bitewe n'icyo akurusha. Tugomba gusaba Imana kuko ni Imana ishobora byose. Tuvuge ngo amen. Amen. Ni Imana igira byose. Ni Imana nyiri byose. Imana niyo gusabwa amanywa nijoro, ugasaba Imana. Niyo mpamvu tugomba gusaba. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo
ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo bice 7 ku murongo wa 7. Haravuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Kuko umuntu wese usaba ahabwa, ushatse abona, nukomanga agakingurirwa. Amen. Bese muri mwe hari umuntu umwana yo yasaba umutsima akamuhibuye, cyangwa yamusaba ifa akamuha inzoka? Ko muri babi kandi mukamuzi guha abana banyu ibyiza, none so mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza babimusabye. Haleluya. Musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Mwuka yambishuriye yuko ku kwezi turimo ari ukwezi Imana ikinguye amarembo kugira ngo dusabe. Hari igihe kiza kiba ugasaba ugakubita bikanga, ariko ejo bundi kuwa kangahe hagati yo kuwa 2 no kuwa 3 numvishe ko umwuka ambwira ngo iki ni igihe nkinguye urugi ngo umuntu wese asabe. Ikintu gusa gihari cikibaza abantu bafite ubute, ariko niba turi kumwe mu buryo bw'umwuka abaza berekwa abaza bagira gute. Imana yatanze mbese agahe ko gusaba. Imana yatanze uburenganzira bwo gusaba. Uramenye rero utarangara mu gihe cyo gusaba ukazaja gusaba bitagishobotse. Iki ni igihe Imana iri kutubwira ngo dusabe kandi tuzahabwa, ngo dushake tuzabona, dukomange ku rugi tuzakingurirwa. Haleluya. Ngo kuko umuntu wese yasabye arahabwa. Ico ciza gusaba, iyo usabye urahabwa. Hari naho mu migani hazavuga ngo mwene so naza kugutira ngo ntukamubwire ngo umurerege ngo uzogaruke ejo ngo kandi ugifite uzuhita ukimuha. Ni ukuvuga ngo niba ufite ikintu mugenzi wakaza akakubwira ngo wampaye iriya jerekani uyifite, nta kumubwira ngo umva ngo uzoze ejo ngo nzareba niba bishoboka. Niba ugifite ngo uhite ukimuha, niko birizivuga. Ubwo Kristo arahari, Imana irahari kugira ngo iduhe ibyo tuyisaba. Tube maso rero dusaba Imana kugira ngo ibyo yifuza kutugezaho, ibyo yifuza kuduha tubashe kuyibona, kuko dufite byinshi tuyikeneyeho. Tibihari birahari byinshi. Ninde wamaze guhazwa byarangiye, ariko birahari byinshi byo gusaba. Rero muri ibyo bintu natekereje ibintu dushobora gukurikiza kugira ngo duhabwe, ibintu dushobora gukurikiza kugira ngo ibyo dusabye tubihabwe. Ndagenda buhoro, narababwiye ngo muri iyi minsi sinzi ukuntu umwuka byagenze, sigaye mvuga cyane, ariko aho biza kwihuta ndihuta. Abantu babona wenda ndi kugenda buhoro baravuga ngo se byagenze gute. Nuko nyine sinzi ukuntu byagenze, ariko bizagenda biza wenda kwibihe umwuka ashaka niko tuzajya duhindura. Mbere yo gusengera ikintu natekereje ijambo rimwe rivuga ngo ugomba kubabazwa n'ico ugiye gusengera. Mbere yo gusaba, mbere yo gusenga, ugomba kubabazwa n'ico ugiye gusabira. Ugomba kugira umutwaro w'ikintu ugiye gusengera, w'ikintu ugiye gusabira. Nta gupfa kwitura, nta gupfa kuza. Ugomba kubabazwa na ca kintu kikakubera umutwaro. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo tuyikoreza amaganya yacu yose, ngo kuko yita kuri twe. Muri make udafite amaganya, udafite ikikubabaje, udafite mbese kikuraje inshinga, biragoye gusaba. Ariko kugira ngo neza ico ushaka gusaba ngo ugihabwe, ugomba kugira umutwaro wacu, kumva ikintu cyakubereye umutwaro. Kuko Imana izireba imitwaro iba ku mutima, nubwo uvuga cyangwa ntuvuge, nubwo woceceka, nubwo wogenda, Imana izireba umutwaro uba ku mutima. Mbere yo gusenga ugomba kugira umutwaro uguhangayikishije, ukubabaje. Urugero ni Nehemiya isomye 1:4 havuga ngo Nehemiya amaze kumva amakuru y'iyabo, ukuntu Yerusalemu habaye amatongo, ukuntu Yerusalemu hahiye amarembo, ukuntu ibituro by'abasogokuruza byagenze, ngo amaze kumva izo nkuru ngo aricara, ngo ararira. Ararira, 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 ngo yiriza ubusa, ngo asenga Imana nyir'ijuru. Imana ishimwe. Hari abantu batakibabara, sinzi, ukabona umuntu yabaye, hari ukuntu abanyarwanda bazavuga ngo yarashiririya, ukabona mu by'ukuri noneho kubera kunanirwa no kurambirwa wasigara uvuga ngo dusengere cya cifuza ngo ya, kandi ntagizaga gutya ngo yarizeye ko yabihawe. Oya, yarahararutse, ntashaka no kubyumva, ntashaka. Ariko ndakwinginze mu izina rya Yesu, ongera ufate uwo mutwaro uwuzana imbere y'Imana. Ongera uwumve muri wowe,
mukurura imitwaro mwamwumva. Ubu turi kuvuga gucyo ko turasenga, kurura ibintu byose wumva biguhangayikishije, ubwira Imana ngo uyu mutwaro urandemereye, uyu mutwaro urangoye. Imana izayumva iyo tuzanye umutwaro. Nawakwiringiye Imana imuhemukire, awayikorerwa kurwe n'isoni. Sara yagize umutwaro, Hana yagize umutwaro, benshi bagiye bagira umutwaro. Ndasaba ko mu izina rya Yesu mwongera mufata imitwaro, mwakwigira abantu babaye bizihebe. Ntushaka kumva ibibazo ufite, urabifite, timukaza mwirengagiza uzo mufite, kurabihande bifate. Zana imitwaro yawe Uharire wino usange Yesu. Zana imitwaro yawe uharire. Haleluya. Kawira sowe makironga ndawa sawa. Ufata imitwaro mwekure kuri imitwaro, kuko nutawufata kandi ufite uzapfa uziyahura. Ariko fata umutwaro wongere wumve kuremereye, kugira ngo hari izindi mbaraga. Iyo uburi ubonye ikintu ko gikomeye ukumva kutakibashije, uhita utekereza uwo gishobora. Ariko abantu bari kunegirije imitwaro, abantu bameze nabi. Nehemiya yabwiye abantu ngo ntimubona ko tumeze nabi, timubona ko tumeze nabi. Abantu ntago bari kwibirengagiza ibihe. Fata umutwaro, sinzi ufite, ariko iki ni igihe cyo kugira ngo tubanze twongere tugire umutwaro, hanyuma tusabe. Amen. Kindi cya kabiri, ugomba kugira ubuzima mu gihe waje imbere y'Imana gusaba bwo guca bugufi, ubuzima buca bugufi. Iyo usomye muri kiriya gice cya Nehemiya 1:4, iyo manutse hepfo, agenda avuga uburyo Imana yabasezeranyije igihugu, agenda avuga uburyo bayicumuyeho. Naratangaye. Nehemiya yagiye gusenga nawe yishiramo, aravuga ngo twebwe twagucumuyeho. Nehemiya yicishije bugufi, twagucumuyeho. Imbere y'Imana hateye ubwoba, imbere y'Imana harakomeye. Tujya tuza mu maso y'Imana duciye bugufi, twitonze cyane. Bibiliya ivuga mu mubwiriza ngo habe n'amagambo ugiye kuvuga uze wirinda, n'imihigo ugiye uze wirinda, ngo udashituka wafuditse marayika akakugaya. Nico ugiye kuvugira imbere y'Imana uze wirinda, n'ikirenge cyawe mu nzu y'Imana ukirinde. Aha ni imbere y'Imana. Aha si ibintu maze iminsi ukamubona umuntu araje ngo nanje ngo Karuvare ngo kuko inyubako imeze neza ngo nzabaha miliyoni 2 mugaheba, uko bikabirarangiye. Umuntu yamara gushusha amarangamutima ngo nanje nzakora iki, bikaba bisigayaho. Tuza duciye bugufi imbere y'Imana harakomeye. Ahangaha ashobora kutuzanira umuvumo cyangwa akatuzanira umugisha, bitewe n'uburyo tuhahaye agaciro, bitewe n'uko tuhumva. Imbere y'Imana naho guca bugufi, kabwira Imana ukayibwira ngo Mana ndondorero mu mutima, ni wowe ushobora kugaragaza ibi urimo mu bwihisho bwawe. Umvugutire kandi uncure inkamba zimvemo, werekana uko ndi kose kwifata uko ntari. Imana irera. Jambo ry'Imana mu Petero azavuga ngo twambaza tumwita ko ari data ngo ari uwera, ngo natwe tugomba kwera. Imana irera. Mera toina zova notation de vie. Hari ijambo njya nsoma rya Daniel igihe yasengaga ngo ubwiza bw'Imana bumaze kumumanukaho, ngo ubwiza bwe bwahindutse nk'ikibore. Yibaze Daniel wari umaze ibyumweru 3 ari gusenga, ariko ngo ubwiza bw'Imana guca butibuke, ngo ubwe bwamabuhinduka ikibore, ubwe buhinduka ikibore. Imana irera.
Haleluya. Imana irera, tugomba kuza imbere y'Imana duciye bugufi. Ni wowe uzi ibitagenda, ni wowe uzi ibitagenda, ni wowe uzi ibitagira. Bibiliya izivuga ngo niba hari ico mugize ico mupfa na mwene so ngo umubabarire, ngo kugira ngo niba ugiye gusenga gutyo ukibuka ko hari umuntu wakubabaje, umva ukuntu Imana yera, ngo hita umubabarire, ngo kugira ngo amasengesho yumvigwe. Ngo ikindi kandi ngo nawe ubabarirwe ibyaha. Kuvuga ngo tuba tubifite. Hari ukuntu abantu barimo kwamavuga ngo se ngo buri munsi ngo muzamuvuga icaha ngo gute. Nasomye mu ijambo ry'Imana rivuga ngo imirimo yaza Yesu inyigisho yahoraga yigisha n'ukwihana ibyaha no gukiza indwara. Nicyo bintu byazanye Yesu. Abantu ndibagishaka kuvuga kwihana, ariko tugomba kwihana. Tugomba kwihana kuko taho twari twagira Satani atarasa imyambi. Iyo usomye mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana ngira ngo ibice bingahe hazavuga ngo umuntu uvuga yuko wese atakoze icyaha ngo abayise Imana inyabinyoma. Iyo usomye rero ku bice bibiri haravuga ngo bana bato ntimukora icyaha, ndababwiye ngo ntimuko, ariko nimukora icyaha dufite umurengezi. Haleluya. Dufite umurengezi. Uwo niwe mpongano y'ibyaha, ngo si ibyacu gusa ngo ahubwo iby'abari mu isi bose. Haleluya. Abantu bagira umutima uca bugufi kugira ngo isengesho uteruye imbere y'Imana, kugira ngo kugiye gusaba Imana bibashe kumvikwa. Kindi cya gatatu nari nkivuze, uri gusenga kugira ngo amasengesho yawe yihute cyane. Muri mvye yaravuze ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu ngo agera kure cyane, ngo agatambuka n'inyenyeri, ngo yagera ngo agakomanga, ngo ashaka kureba Imana, ngo umutima uzatuza, umuco uzaba mwinshi, ngo niba dukurikiye inzira yo gusenga. Ariko ngo mu gihe winjiye muri wa muco ugiye gusenga, ngo ukibuka uwakubabaje, ngo uhite umubabarira. Abantu bababarire. Ese kubereka abantu batarimo gusabana imbabazi? Kubereka abantu batagisabana imbabazi? Ubu hari abantu bashobora kugira guca mu materaniro ngakora nk'akantu cyangwa mushumba wanyu cyangwa undi muntu kakakubabaza. Icoroshe nuko ugomba kumusanga ukamubwira ngo kare akantu wakoze gasikeza kuruta kukabwira abandi. Siko kwiza? Nta muntu utazukosa mu isi. Ushobora kugira ukundi kuntu kukakubabaza, ushobora gukora ukuntu kukakubabaza. Ugomba kunsanga ukambwira ngo iki kintu wakoze cyambabaje. Erega tugomba kugira ukuri kuri mu mitima. Nubundi uhisha umuntu ni hahandi Imana gantizihishwa. Numvishe bavuze iby'abagore n'abagabo. Abagore n'abagabo kuki batazasabana imbabazi? Abantu bakihagararaho, umuntu akihagararaho, ariko ijambo mbabarira ngo riza ritarimanura imbabazi nawe kuri bo Imana ikakubabarira. Tubabarirane kugira ngo amasengesho yacu yumvikane imbere y'Imana. Haleluya. Atukuze. Tubabarirane. Ufite icyo wababaje mugenzi wawe, afite icyo yakubabaza. Abantu bige gusabana imbabazi. Abantu bige gusabana imbabazi. Ariko iri jambo ntiriza ritera ubwoba ngo umuntu utababarira ntazaba. Muzamwumva bidateye ubwoba. Kubabarira egare kubabarirwa. Ariko umuntu gusa akamasenga narababwiye bushize ngira ngo ni hano nakavugiye. Umugabo yababaje umugore yenda gupfa. Kugira gusa aho kuvuga ijambo ngo pardon, ugasanga azanye super. Ntabwo super zisaba imbabazi. Nubundi style arayambara ariko iri kugisebe. Ariko ijambo ryo kwicisha bugufi kuko birizivuga muri Zaburi ngo ntabwo umutima umanetse niwe nzanishimira kuruta ibitambo. Sinkundi ibitambo. Ariko kuvuga pardon iraruta super, iraruta grand super, iraruta riche. Haleluya. Iraruta ibintu byose, iraruta kugurira umuntu ikintu wawujijisha. Imbabazi pardon. Mwizina rya Yesu akanwa k'abakiranutsi kabemo imbabarira. Mbabarira. Sinzi umuntu utazusaba mugenzi w'imbabazi ko yosaba n'Imana imbabazi. Uko mwese mubana nta muntu uratongana n'undi ketse mwarageze mu ijuru. Abantu baza batongana hari gihe urunguruka nk'ahantu batongana ukavuga ati uko abantu baracari mu ijuru, baracari batekereza ijuru kuko turacari mu isi. Paulo yaravuze ngo uyu mubiri w'umunyantege Mana we zangira ngo nkora icizi kibi kikantanya nzokira gute? Ko ngambirira gukora ibyizi bibikanga bikanta nzogira gute? None mwebwe imibiri ko murayiryamishamo ibizango bizogende
musabe imbabazi. Nukuri umwaka urarangiye, musabe imbabazi. Jewe naratangiye kandi uko nuku muri iki cyumweru nazisabza. Aba nkamubwira ngo nanone ga singuhisha, mbabarira. Ndakubabare mbabarira, mbabari. Iki cyumweru nasabye imbabaza. Uko namenye yuko gusenga amasengesho yanje agapfa ubusa, niyirije nenda gupfa, nkananirwa kuvuga ngo sorry, ijambo mbabarira rikakunanira. Amasengesho yose akabinyaye, iminsi 40 igashira yose ashize ngo sinzosaba imbabazi. Okay, ntabwo uzumvika. Niko bimeze. Ako muzinzara kunizijyana, nzambwira abantu niba hari ikintu kibaho mwisikiza kijyana. Inzara izikurya igahera mu mugongo. Buri inzara iyo yakuriye ndizihera mu ndihera mu mugongo. Mukanya ukamumva nk'amaguru ntafashe. Ukazamva kingingo kaho waremutse. Ukikigisimba babasirimba gutya benshi ntibiyirije. Igisimba ukibona ukazusa akukureho abana. Nuguhaga nukuri. Umuntu wirije uza. Noneho yagera mu mutwe. Ukazanga ngo ko ndabona umwijima. Wagira cyo ukamona ayiwe umwijima uramfashe, mumfate. Inzara zijyana na. Warangiza muri ayo mafungo y'iyo minsi ukananirwa kubwira umuntu ngo pardon. Aho turahasanga muri Mariko 11:25 mu gihe usenga ukibuka wakubabaje ngo itume wabara kugira ngo nasoho mu ijuru akubabarire. Haleluya, haleluya, atukuze nayo la vela. Ukwezi mwoka mureke twireku. Ngwino mwami usange Sani mitwaro yawe uyimuharire. Mukumva iyabisinyemereye kubera imbaraga Imana igiye gutanga, kubera ubuzuka Imana igiye gutanga abantu bo kwihana. Kandi uko nukuri kuko Imana igiye kurekura umuriro wayo uteye ubwoba, aho kugira ngo nzosigare muri ubwo buzuke. Niba nakubabaje uri hano uze kunsaba imbabazi, akomuza ubuzuke bugiye kuza. Ibitangaza bigiye kuba, umuriro ugiye kwaka gutya ugiye kuzobona, kubera ko abera bafite inyota y'ubuzuke bugiye kuza. Babarira, saba imbabazi kugira ngo ubwo buzuke ubone uko buza. Amen. Kindi natekereje, mu gihe uri gusenga, mu gihe waje imbere y'Imana, ugomba kwibuka yuko Imana iruta byose. Mu bwonko bwawe ukaza wumva ko Imana iruta byose, Imana ishoboye byose, ukazana imbaraga z'Imana. Nasomye Yesaya, mwumve muri Yesaya noneho Imana, mwumve Imana noneho ukuntu iza yivuga. Ariko Imana ni nziza ye, ko Imana iraturuta ye, ako Imana ni igihume, ako Imana. 48 aravuga ngo kuri 6 kuri B, abantu bose bameze nk'ubwatsi n'ubwiza bwabo bwose bumeze nk'uburabyo bwo ku gasozi. Ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka kuko umwuka w'Uwiteka ubuhusheho. Nukuri abantu ni nk'ubwatsi, ubwatsi buraraba, uburabyo bugahunguka, ariko ijambo ry'Imana yacu rizahora hiteka ryose. 12 ninde wigeze kugera amazi y'inyanja kurushi akageresha ishuru intambwe z'intoki, akabona indengo yajyamo umukungugu wo kwisi, agashira imisozi mu gipimo n'udusozi akatugera mu minzani? Ninde wigeze kugenzura umwuka w'Uwiteka akamuhugura nk'umugira inama? Ninde yigeze kugisha inama, kandi ninde wigeze kumwigisha akamwereka uburyo bwo guca imanza zitabera, akamwigisha ubwenge, akamuha uburyo bwo kwitegeka? Dore amahanga ameze nk'igitonyanga kiri mu kibindi, agereranywa n'umukungugu ufashe ku minzani. Dore aterura ibigwa nk'uterura akantu gato cyane. Ku 18 nuko rero Imana mwayihwanya nande cyangwa mwayigereranya na Shushoki? Dore igishushanyo kibajwe umucuzi kukiyaza umucuzi w'izaba akagiteraho izahabu, akagicurisha imikufi y'ifeza. Kuri 25 nuko rero mwangereranya nande twahwana? Ni kuwera baza. Amen. Ariko Imana irakomeye. Hari indirimbo zaziza
mu gihe runaka zikavuga ntuzisigarane. Ndi mukuri kumva indirimbo barimbe ngo ninde twahwanya nawe muremyi, kumva sinzi ikibazo ngize mu mubiri kubera iri jambo. Ukuntu kuri mbabwiye ninde twahwanya nawe ninde ngo abantu ngo nubusa. Hari aho bavuze ngo abaturage bose bisi ngo Imana izibabona nk'utuzukira. Ariko ni irakomeye. Mutekereze nkuko utungana none ntiyayitubona nk'utuzukira. Sinzi uko yatubona. Sinzi. Izibona amahanga yose abaturage bisi kabobona nk'utuzukira. Niba hari ikintu coroshe kwica akazukira sina kantu iko tiko gutera n'ubuti. Uzugenda utugira gutya utuzukira. Reka tuvuge ibyo wakoze baranibitaza. Abisi bose nibapfukame bakuramye. Abisi bose nibapfukame bakuramye. Amina. Abisi bose nibapfukame bakuramye. Abisi bose nibapfukame bakuramye. Amahanga yose ngo iziyabona nk'igitonyanga mu kibindi, ngo nkakurya ivumbi rija ku minzani ugiye gupima ibishimbo cyangwa ibigori cyangwa umuceri, kujya uzufata agatambaro ukagira gutya ivumbi ku munzani, ngo niko Imana izibona amahanga. Ako Imana irakomeye. Ta towela sao la gari na fela. Shimelange na ngamba. Ariko Imana iraruta ba papa. Ariko Imana iraruta ba anko. Ariko Imana iraruta ba fiancé. Ariko Imana iraruta isi yose. Ariko Imana iraruta baza badukomera amashi. Niba wakomerwa amashi n'abantu 500 mu isi yose abaturage b'isi Imana izibabona nk'utuzukira. Abo tacizibona. Ugomba kwambaza Imana nk'Imana ikomeye. Ukavuga ngo nje imbere yawe ndabizi yuko ukomeye. Ndakuzi Imana we urakomeye. Urakomeye. Kuruta uko nza nibwira. Ukomera kwawe tuzakubwira abikigihe. Ndetse n'abikigihe kizaza. Imana irakomeye. Imana yafashe Sawuli ngo agiye kurenganya agiye gusa mu nzira ije Damasiko, ajanye imigambi yo kurenganya gutoteza itorero ry'Imana. Ngo umuco wotumuhuma umuco, ariko umuco w'Imana wakugezeho. Sadiro grefe. Umuco w'Imana wakugezeho. Ntabwo wazongera kwikora ibizuza wikora. Nukuri yo gukubita igitara gutya ukamara iminsi 3 utazurya utazi yuri uko umuco nturamanuka. Muri mbyara bivuze ngo nukuri yatugezemo asigaye abana natwe. Ntabwo umuco w'Imana wo kumurikira ngo wongere wigenge. Oya ntago bibaho. Abango Sawuli uzundenge niki uranshaka hiki? Kuko iyo ukoze ku ntore z'Imana uri kujomba Imana mu mboni gutya uri kuyiyenzaho. Iyo wakora ku ntore y'Imana uri kubwira Imana ngo ibeshe. Ibaza Imana izibona amahanga nk'igitonyanga mu kibindi kurayigira gutya. Kurayishokoza. Ariko urayizi. Ngo izireba gutya imisozi ngo igatumuka umwotsi. Iyo yabyusi yavuga ati imisozi ko ndabona ifite akajagari. Yayireba gutya ngo igatumuka umwotsi. Ariko Imana irakomeye. Taro solanga na ngawa sao. Takarva genarte desert. Imana yo kureba gutya gusa ikagutunga gutya ijisho. Amavi yoko yigeze uri amwami yigeze kurota inzo abonye gusa kaganza. Umwami ibintu bimera nabi. Imana yacu irakomeye. Iyo tuyizi imbere amanwa nijoro ntago ari ubukina. Ntabwo ari ibintu bisanzwe. Tuyifiteho imirimo ikomeye. Tuyifiteho ibitangaza bikomeye. Yahinduye abantu kuba abantu. Abataragiraga kubaho babaho. Abataragiraga Imana rurimo.
turi kumwe n'Imana. Hallelujah. Kandi ijambo ry'Imana zavuga ngo imbaraga yakoreye muri Yesu ubwo yamuzuraga turazifite. Imana iri muri twe irakomeye, tuze tuyisenga tudafite uruha. Hallelujah. Kindi iyo uri gusenga Imana kugira ngo Imana ukomeze uyireteshe neza, uzoyibutsa amasezerano yakuvuzeho, uzoyibutsa amasezerano yavuze ku muryango, uzoyibutsa amasezerano yavuze ku itorero, uzoyibutsa amasezerano yavuze ku biyenegi, uze wibutsa Imana. Hallelujah. Nehemiya yibukije Imana aravuga ngo uribuka wadusezeranyije ko bizagenda gutya, wadusezeranyije kuzatugarura, niducumura tukiha uzatubabarira, nitugaruka uzatugarukira. Uze wibutsa Imana, uze wibutsa Imana mu gihe ucitse intege uri mu imbere yayo, yibutse uvuge ngo Mana wavuze gutya, Mana wavuze gutya, Mana wavuze kuri Kalvari, Mana wavuze ko tuza itorero. Imana ishimwe ko izigita n'ukuri. Ibyari byose ahantu mwabagiye itaza kuvuga, Imana ni nziza. Imana izigenda igaturisha ibintu byose ikamizamura nk'amababa gutya. Abantu bose bakavuga ngo n'ukuri mutubonye Imana. Imana ibaho. Imana yacu ni Imana y'amasezerano. Tugomba kwibutsa Imana ibyo yavuze. Hari ibyo ufite ukabwira Imana ngo Mana, nubwo maze imyaka 10 ntarabyara, ariko wambwiye ko nzobyara abana 8. Hako mwagiye mwibika amasezerano yeme. Buri ufite amasezerano uzubona ico, uzubona ukugenda mbese uzukomera. Kwa ko nibiri ngo kuko umwami Imana azantabara, uzukomera. Uzukomera. Iyo udafite isezerano uza wumva uhungabanye. Ariko iyo wibutse iby'Imana yavuze, uzukomera mu maso hawe akaba nk'urutare. Amen. Amen. Ikindi kugira ngo dusenge Imana ibashe kutwumva no gusengera mu bushake bwayo. Gusengera mu bushake bwayo. Iki ndagitindaho cyane. Mariko 14, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko 14. Mariko 14 ku murongo wa 32, ndaza gusoma ahantu kugira wenda nka 38. Mutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu asengana umubabare ri Getsemani. Bagera hitwa i Getsemani maze abwira abigishwa be ati, ni wowe mwicaye hano mbanze nsenge. Ajyana Petero na Yakobo na Yohana atangira kumigwa no guhagarika umutima cyane. Arababwira ati, umutima wanjye ufite agahinda kenda kunyica, mugume hano mube maso. Yigira imbere ho hato yubama hasi arasenga ngo niba bishoboka ico gihe kimurenge, ati abadata byose biragushobokera, undenze iki gikombe, ariko bye kubuko ngewe nshaka ahubwo biko wowe ushaka. Amen. Hallelujah. Funda rino sengesho rya Yesu. Yesu nawe yarumiwe. Yesu yabonye ibintu agiye kunyuramo, ngo agira ubwoba. Agira ubwoba, yumva ko umubiri wose ucitse intege, ngo yumva ko agira agahinda kenda kumwica. Yesu ngo atangira gusenga, ngo aravuga ngo data we, ayiba we, iki gihe kindenze wa Mana we, iki gikombe c'urupfu cankuye mu ijuru kindenze. Mana ishimwe ko yaduhaye Yesu kurugero rwiza rwo gusenga. Ako nkunda Yesu utarigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, imutanga mu maboko y'abanyabyaha, baramubamba asoza ibyanditswe kuri we. Aha Yesu yahise yambara umubiri w'umuntu, yama yihindura umuntu, ngo arababara. Yesu ngo agira agahinda kenda kumwica. Yesu aba umuntu. Ntabwo icyari kiteye Yesu ubwoba ari uguhunga urupfu. Oya, ntabwo icyari kimuteye ari ubwoba. Yesu yari atewe ubwoba
no kwambara ishusho y'umuntu y'ibyaha. Jewe ninkaho ariko atekereza jewe umwana w'Imana uku nyine ngiye gukubitwa ngo ndi umunyabyaha, ariko ngo ahita yigarura. Imana ishimwe. Aravuga ngo data we ayi bye kubuko nshaka we, kandi mureke mbabwira akabanga k'Imana wakaza kanteze. Ariko Imana nyine ni Imana. Ibaza umwana wakubwiye ati papa ndabona ruri arupfu mwavuze ngo mfe ngize ubwoba, sivyo nkanje. Umwana wanje akambwira ati papa we mama we ndabona bira bintu ngiye gucamo ngize ubwoba mama we ayiwe sinshaka kubinyuramo. Uwo mubwira ati mwana wa byihorere wikwigora. Imana ngo imutera ariko Imana ayiwe Imana yasaga nk'iyamuteye umugongo. Yesu akavuga ati mfite ubwoba we, mfite agahinda, ndapfuye ndi kureba kiriya gikombe nkumva